hagiye kubaho gutungurana ku bantu bari mu mugambi w'Imana. Barashingirwa batunguranye, bariga batunguranye, barabona akazi batunguranye, barayobora batu. Ndashimira Imana uyu mwaka utararangira. Nabonye ukuboko kw'Imana. Imodoka yayoba, mobile money yayoba, indege yayoba, ibitekerezo by'umuntu bishobora kuyoba, ariko umugambi w'Imana ku munyamasezerano ntabwo ujya uyoba. Ndashimira Imana idufiteho umugambi. Amen. Umuntu wese uri mu mugambi w'Imana akaba azi ko hari icyo yavuganye n'Imana. Ntabwo Imana itewe ubwoba n'imyaka ufite, ntabwo Imana itewe ubwoba n'amashuri wize, ntabwo Imana itewe ubwoba n'ubukode ufite. Umugambi wayo ku buzima bwawe ntushobora kuyoba. Reka dusome ijambo ry'Imana, igitabo cy'Itangiriro. Turasoma ijambo ry'Imana mu gitabo cy'Itangiriro, ibice 26. Turasoma umurongo wa 19 tugere kuri 22. Turaza gusoreza mu rwandiko rwa Yakobo, igice cya mbere, umurongo wa 12. Itangiriro, ibice 26, umurongo wa 19 tugere kuri 22. Abagaragu ba Isaka bafukura muri icyo gikombe, babonamo iriba ry'amazi adudubiza. Abashumba b'Igerari batonganira ayo mazi n'aba Isaka bati, na yacu. Isaka yita iryo riba Eseki, kuko bamugishije impaka. Bongera gufukura irindi riba, naryo bararitonganira, aryita Stina. Ava yafukura irindi riba, ryo ntibaritonganira, aryita Rehoboti. Aravuga ati, noneho Uwiteka dusize ahagutse, natwe tuzororokera muri iki gihugu. Imana ishimwe. Yakobo, igice cya mbere, umurongo wa 12. Kadusome Yakobo, igice cya mbere, umurongo wa 12. Haravuga ngo, hahirwa umuntu wihanganira ibimugerageza, kuko namara kwemerwa azahabwa ikamba ry'ubugingo iry'Imana yasezeranije abayikunda. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Nitwa Singirankabo Boniface, ndi umuvugabutumwa bwiza. Nejejwe n'Imana kuba mu iri teraniro ahangaha ku iri torero ry'Igikondo. Hagari ubwa mbere umwana waho, nubwo haciye igihe kinini, ariko ndashimira Imana ku bwa mwene Data kwizera watekereje ko nzaza kubana namwe. Ndishimye kubana na Injili Bora, hari haciye igihe. Inshuti zanjye by'umwihariko nabonye ko tuzabana, mpita numva ndishimye cyane. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana n'amasaha y'umugoroba, abantu bafite gahunda nyinshi, ariko ni byiza ko twumva ijambo ry'Imana. Ngiye kuganira ijambo ry'Imana rivuga ngo umugambi w'Imana ntuyoba. Umugambi w'Imana ntugira ute? Ntuyoba. Iryo jambo ndi kumva nshaka kuganira namwe, nagira ngo mbegere, ndabona ndi kure cyane. Tugiye kuvuga ngo umugambi w'Imana ntuyoba. Imodoka yayoba, mobile money yayoba, indege yayoba, ibitekerezo by'umuntu bishobora kuyoba, ariko umugambi w'Imana ku munyamasezerano ntabwo ujya uyoba. Ndashimira Imana idufiteho umugambi. Amen. Umuntu wese uri mu mugambi w'Imana akaba azi ko hari icyo yavuganye n'Imana. Ntabwo Imana itewe ubwoba n'imyaka ufite, ntabwo Imana itewe ubwoba n'amashuri wize, ntabwo Imana itewe ubwoba n'ubukode ufite. Umugambi wayo ku buzima bwawe ntushobora kuyoba. Amen. Haleluya. Ndashimira Imana. Ikintu cya mbere kimuranga, munyumve, umuntu wese uri mu mugambi w'Imana, ikintu cya mbere kimuranga, asimbuka impfu nyinshi. Hari umuntu ubyumvise, no ku iseta wagiye yuvayo, burya impamvu ni uko uri mu mugambi w'Imana. Abantu bose bari mu mugambi w'Imana basimbuka impfu. Mwarazisimbutse? Yego. Maze umurimbyi yaravuze ngo niyo turyamye dusinziriye,
ngo cyangwa turi mu mihanda tugenda ngo turindwa n'imbaraga zayo zaba tuzaba haleluya kubw'imbaraga ze dufite tuzabaho no mu rupfu dukomeze dushire mbere dushimiriho dusubiremo rimwe kubwe imbaraga ze dufite tuzabaho no mu rupfu dukomeze dushire mbere dushimiriho tuzabaho na hehe Pawulo yandikiye Abakorinto aravuga ngo yaturokoye urupfu rukomeye rutyo aravuga ngo nanone iracyaturokora ngo kandi twiringiye ko izakomeza kuturokora tuyihe icyubahiro haleluya ejo hashize abonye rakwimana uyu munsi naho Prosper na mwatsa audio ntiyayimo ntago ndayifata neza narakwandikiye ngo umpe audio umpamashusho iyo ndirimo ndashaka kuyika ejo hashize n'uyu munsi tugenda dusimbuka ipfu amen amen ese mwafashijwe haleluya kwize muzategure vuba nongere ngaruke ndafashijwe iyo fashijwe ndagaruka dusimbuka ipfu yishe hano ni mu rugo kaina mura Samuel n'inshuti yanjye nzagaruka nimugira ikibazo kuko tuvuga imana iyo uvuze imana neza uburi inshuti y'abakomeye manishe nagapfuka munwa kazavaho nimugira ubwoba kapfuka munwa kazavaho Muri mu mugambi w'Imana simbuka ipfu tukaveho icya kabiri kiranga umuntu uri mu mugambi w'Imana ararwanywa ntatsindwa ararwanywa ntatsindwa umuntu wese uri mu mugambi w'Imana ahura n'ibimurwanya nubona utarwanywa tumenya ko satani ashobora kuba gufiteho imbaraga umuntu wese uri mu mugambi w'Imana ahura n'ibitero niyo mpamvu Yakobo yavuze ngo hahirwa umuntu wihanganira iki bimugerageza nyuma y'ibimugerageza ngo haba hari ukwemerwa nyuma yo kwemerwa ngo haba hari ikamba umuntu wese uri mu mugambi w'Imana ararwanywa ariko ntagira ate ntago mwabonye Isaka yarayafukuye barasiba ariko amaherezo agera kuri Rehoboti nutsindirwa kuri Sitina uzaba ntambara kugira nutsindirwa kuri Eseke na kazi kawe gahunda nukomeza ugende koresha mu bavuze ngo komeza ugende imbere ni heza imbere ni he mwebwe Rehoboti irahari wikangwa nibiri kuri Sitina wikangwa nibiri kuri Eseke komeza ugende amen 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 komeza ugire ute none si uvuye bishenye ntugera kuruyenze uvuye ku Ruyenzi ntugera Nyabarongo ugeze Nyabarongo ntugera ku Kinyoni ugeza ku Kinyana ntugera Nyabugogo uvuye Nyabugogo ntugera Mateusi none se ubwo murumva imbere hameze hate kandi aregaho tujya nini heza kurutaho tuva ibintu murabyumvise mvuze aho tujya ni heza kurutaho tugira dute bararwanywa ariko ntibagira bate ntibatsindwa ntibaneshwa cyamaka kantu mukumve mwumve ku mugambi w'Imana Dawidi muzi ukuntu yarwanijwe na bene se abavandimwe Yosefu murabizi baramufata bamuta mu rwobo baramurwanya ariko fina Roma bashidutse bicaranye muri sare ibwami yicaye kuri taburi idasanzwe batangira kwifata ku matama bati Yesu we uri ya se niwe ni petit frère wa wundi twagurishije arababwira ati we babaho ibiryo murye ni ngewe tuzagaburira abantu jaho nkitege kugaburira abantu no kwambika abantu bari bazi ko tutazarya ngo duhage bazi ko tutazabaho mu uyu mugi bazi ko abana bacu bataziga ariko nubwo baturwanije umugambi w'Imana ni ugutsinda ubwo icyakangahe cya gatatu
kiranga umuntu uri mu mugambi w'Imana. Umuntu uri mu mugambi w'Imana cya gatatu kimuranga aratungurana. Murabyumva gutungurana? Surprise, murumva gutungurana, muri kumbyumva ibyo ari byo. Umuntu wese Imana ifiteho umugambi, mbega yubaka atunguranye, agura imodoka atunguranye, ajya gucuruza amateusi atunguranye, abana be biga atunguranye, ayobora atunguranye, arya neza seko mutavuka. Agize ate si umuri kubona tutaratunguranye? Haze hari igihe ndeba nkagabuku nasigaye angana, nawe waradutunguye. Siko hari igihe umuntu nk'uyu mujyi ujya ubona ni nk'igisasu gikubise kavuga uti bigenze bite? Iriya ni surprise y'Imana. Umuntu wese Imana ifiteho umugambi, ibintu bye biratungurana, n'akazi kacu tukabona bitunguranye, kandi ibintu bitunguranye. Ibigirwa impaka niyo bazi by'abageraho bakaceceka bakavuga bati ibi nta kundi kuboko kubikoze. Hari ukuboko gukoze ibi bintu kutagaragara kurahari kubikoze. Ndashimira Imana ko yaduhaye gutungurana. Turakizwa turatungurana, turabwiriza turatungurana, turaririmba turatungurana, dutwara imodoka turatungurana, turabyara turatungurana. Haleluya! Ubuhanuzi bukomeye utambutse mu mugoroba kuri Methodist Gikondo ni ubuvuze ko tugiye gutungurana umwaka utaha. Ayo mashyi se mwayakomye, hagiye kubaho gutungurana ku bantu bari mu mugambi w'Imana. Barashingirwa batunguranye, bariga batunguranye, barabona akazi batunguranye, barayobora batunguranye. Ndashimira Imana. Umuntu wese uri mwaya masengesho, ndabona twicaye uko amabwiriza abivuga, umuntu mwicaranye muhindukirira umurebere muri metero, mubwire ijambo mumbwirira, mumbwire ngo nkwifurije gutungurana uyu mwaka utararangira. Uyu mwaka utararangira nabonye ukuboko kw'Imana, sinaho azagiho. Mbega uyu mwaka utari warangira ukomeze tubone ibitangaza gihoraho. Yego seka. Igisigaye nkibabwire cyangwa nabatindi, ariko igitangaza kiragwe. Icya kane kiranga umuntu uri mu mugambi w'Imana, atungwa nayo. Atungwa Imana iramutunga umuntu uri mu mugambi wayo. Muremera ko idutungiye muri Kigali, muri mwe zaruhinga umuceri, ariko urebe ukuntu muwuryara. Mugira fame se, ariko murebe ukuntu murya inyamara. Mugira inganda zikora imyenda se, ariko murebe sitire twambayera. Dutungwa. Wa muhungu yavuze ngo ikira, ibyo ntunze ni ibyawe, nanjye ubwanjye nduwawe, na buri kise ngufite mwamiko umpa. Umva aho nkunda, ushimwe mwami wanjye wowe umenyera ubuzima. Umva ko kantu ukampa ku byawe kubw'ubuntu. Ako mwazagiye murepeta, mwazagiye mwumva indirimbo z'abaririmbyi, Imana itumenyera ubuzima ikaduha ku byayo. Muzi ko turya ibiryo by'Imana, ariko Mana we ujya uvuga ngo Abisiraheli barabiriye mu butayu, namwe murabirya. Nuko mubirya mudashima gusa. Niba umuntu yaguze umufuka w'umuceri ukagura inusu, mwese murya iki? Umuceri. Niba yaraye muri etaje ukarara muri geto, ijoro rigira amasangane. Niba yagiye n'imodoka ugakozaho tapandi ngo mugera Nyabugogo. Ubuzima hari byiza tubona tukabifata nk'ibisanzwe, rimwe na rimwe tukumva ko byari bikwiye
no kubaho nyamara urya hari imana isumba byose bikora yitwite kanyirindabo ashime amaso acuyaho amatwi yacu yumvise inameza yasaguriye kumukorera ibyo akora n'imbabaza agira nibyo bituma tumu imbere ye niho hari byose twifuza Uwiteka ashimwe atungwa nayo muri mu mugambi w'Imana atungwa nayo atungwa nayo ashimwe kavuga kandi kamwe turabyibutse ibyo wakoze ashimwe katuvuga ikindi kimwe twari tuvuze ngo atungwa nayo icyanyuma kiranga umuntu uri mu mugambi w'Imana ahishwa nayo ahishwa iraduhishe we nk'uyu mugira iduhishe mu makote we Yesu we umuntu yambaye ebuto kagira amakora muri beneri kumbi ni mu ikoti guhishe ikakwihera ibiro 80 kugira ngo uhorere mayonezi na marigarine kumbi ni ibishyimbo bya miti by'ijana iraduhishe we mbega imana iduhishe we nahabari barorera umudugudu wawurinda ahantu wadukuye ni wabo w'inyamaswa mu butayu budatuwe hari uzi kurinda mana n'abarinzi barorera umudugudu wawurinda ahishwa nayo mana iraduhishe mu uyu mugi ariko iraduhishe mana munakurebye ukuntu wambaye yagira ngo utaha nko kwa rujugiro kumba utaha muri byogora ahantu muri dobandi Yesu we ariko mana ndashimirima kwiduhishe komeze bampishire bahisha abarozi bahisha abatwanga ibahishe ibihombo ibahishe ibyaha ibahishe imana ibahishe imana ibahishe ihishe abana banyu ihishe abagabo banyu ihishe abagore banyu ihishe ibyo mukora imana ibahishe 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 abafilisiti tugiye gusenga imana mugambi w'imana mugambi w'imana uyoba ugambi wima na muntu nawe use ninde use mura ubuse ninde ko nawe ayikoma mumho nawe ubu tuzongera guhurira he koko tuzahurira hatari nimugoroba koko ndagira ngo mbabwire ko umugambi w'imana utajya uyoba ntaguyoba hari ibintu isi yayobeje hari ibintu abantu bayobeje ku buzima bwabo nk'uyu mugoroba tugiye kubwira imana ngo mana
ibintu byayobye, iby'abarozi bayobeje, turashaka ko bigaruka.